twabonye aho umusirikare wambaye uniform y'igihugu iriho idarapo ry'igihugu, umusirikare noneho utari na private, umusirikare w'umwofisiye atwikwa akamenwaho esanse bakamushyiraho amapine bakamwotsa mu mujyi i Goma rwagati. Nta mupolisi nta musirikare watabaye, yewe n'inzego z'ibanze ashwi. Abaturage ahubwo barazengurutse baragose, aho umuntu ari gushyira bamushyiritseho, bamuteye amabuye baramunegetsika, bamwambika ipine bamenyeho peteroli, bamutwikisha ipine. Mes chers amis, UN yararebaga uriya mujyi wa Bukavu, wa Goma, MONUSCO nimwe ifite ibirindiro, ifite icyicaro, ntabwo twese twumva bavuga, nta nubwo utwo tunama twese twumva bagira ute baduteranya. Ibyo byarabaga iminembwe, babaga bari gusambanya abagore, kugenda bakarasa inka z'abanyamurenge, bari gukora amabi menshi, basambanya abagore n'abana, bafata n'abana b'abakobwa ku ngufu, barangiza bakanabica. Ibyo byose ntabwo twigeze tubona UN ivuga. Twigeze tubona n'abo Babirigi uyu munsi bari kwataka u Rwanda, abo Badage, abo Bongereza, abo Bafaransa, ntitwigeze tubona bagira ute bavuga. Twongeye kubasuhuza mu mwese mukurikirana ibiganiro bya Hope of Africa TV, ndetse namwe mwe mudukurikirana muri hano mu Rwanda, bari muri East Africa, bari muri DRC Congo, inshuti zacu zakadasohoka, abaturanyi beza, abari Burundi, Kenya, Uganda ndetse na Tanzania, muri East Africa ndetse wongereho na Sudani na Somalia. Twambuke tujye inyuma ya Afurika, abari ku mugabane w'Uburayi, umugabane wa Amerika, umugabane wa Aziya, umugabane wa Australia, ndetse n'abandi mwese muri mu bice hirya no hino aho ntabashije kuvuga. Ndabashimiye kuba mukomeje kudukurikirana ndetse no gukomeza kubana natwe mu biganiro dukomeza gutegura. Nje hano nje kuvuga ku kintu kijyanye n'ubutumwa, cyangwa icyo James Kabarebe, murambabarira, ni retired General James Kabarebe, akaba minisita minisita muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. So uyu mugabo ni minisita muri minisiteri y'umutekano, ni PS, ni state minister. Uyu mugabo amaze umwanya muto nk'amasaha agera ku 8 asubije abanyamerika bashyize biriya bya bihano bafatira abantu cyangwa ibihugu cyangwa imitwe yitwaje intwaro. Amaze gusubiza akoresheje ijambo rivuga ngo zino UN cyangwa imiryango mpuzamahanga niyo yagakwiye kuba ifatirwa ibihano. Uyu mubyeyi atumye ntekereza, ndareba reka natwe dushyire mu nyurabwenge, reka tugendere ku bya hafi ibyo abantu babasha kugira ute. Niyo mpamvu twavuze ngo hano kuri Hope of Africa hari Pan-Africanism, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, the African big mind, ni abanyafurika bafite imitekerereze yagutse ku rwego rwo hejuru, babandi badatekereza utuntu duto, badatekereza utuntu tw'inyungu zabo ku giti cyabo. Niyo mpamvu nababwiye ngo nituvuga ibintu tukabivuga uko biri, nurakara uzihangane, comment yose uzadusigira ntabwo tuzanga kuyisoma, rwose tuzayisoma, ariko tugomba kujya making sure yuko ikiri ukuri cyose twagize ute twakivuze.
uyu munsi dufite UN tubonye mu bikorwa byinshi nyuma y'uko M23 ifashe Goma, igafata Bukavu, igafata Kamanyura, ikaba yazengurutse Uvira. Tubonye inama nyinshi za Union Européenne nyuma y'uko M23 ifashe AFC M23 imaze gufata Goma, Bukavu, Kamanyura yerekera Uvira. Tubonye inama z'akanama k'umutekano muri UN nyinshi zitandukanye zivuga kuri Congo, ziteranye nta yindi mpamvu ari ukubera Congo nyuma yaho M23 ifashe Goma, Bukavu, Kamanyura ndetse ikabigose Uvira. Impamvu nkubwiye ibyo bintu byose ni ibihe? Ese ubundi koko izi za UN, izi za Amerika zagakwiye kuba zifatira ibihano umuntu nka Retired General James Kabarebe? Ese ari we, ari n'izi UN cyangwa n'ibihugu nka Amerika, ninde wagakwiye kuba afatirwa ibihano? Mu 1995 niba ntibeshye, MONUSCO yinjiye muri Congo 1995 na 1996, yinjiramo misiyo yayo ari ukujya gukuraho FDLR. MONUSCO ni ingabo barepresentinga UN hariya. Iyo UN yagiye, iyo MONUSCO yagiye ifite gahunda yo gukura FDLR, igezeyo ahubwo iba umusponso wayo. U Rwanda rukagaragaza ikibazo cya FDLR, MONUSCO isi yose ikakirengagiza. Biza kugeraho umuryango w'abibumbye wemeza ko, niyo munabyibuka, babanje kugenda banyuza hirya no hino bagashaka kugaragaza yuko mu Rwanda nta jenoside yakorewe abatutsi yabayeho, bagashaka kubyita ngo ni intambara, ngo ni iki. Murabizi hari abantu bashaka kwipfobya bakayishyira muri ibyo bintu, ariko at the end baza kwemera ko jenoside yakorewe abatutsi muri Mata mu 1994 mu Rwanda yabayeho, ko kandi ari jenoside. Bamaze kubyemeza, ni nabwo hemejwe yuko FDLR ari umutwe w'iterabwoba. Nkurikira neza tugendane. MONUSCO yaje kurwanya FDLR 1995-1996. Uyu munsi bamaze imyaka 29-28 gutyo ku butaka bwa Congo, ariko FDLR uyu munsi ahubwo bajyaga ku rugamba. MONUSCO, FDLR, FRDC, Mai, imitwe myinshi bose yose yakoze coalition, hakiyongeramo na MONUSCO, wa mutwe wagiye ugiye kurwanya FDLR no kugarura amahoro muri East ya Kivu, burengerazuba bw'amajyaruguru bwa Kivu y'amajyaruguru. Bagiye kubarwanya ahubwo babaye abaterankunga babo.
MONUSCO igeze hariya ni kenshi kese, hari imanza nyinshi zagiye zibaho. MONUSCO gufata ku ngufu abantu, MONUSCO guhohotera abagore, kwabiyuzinga abagore b'abakongomani, MONUSCO mu bucukuzi bw'amabuye, hari ibifaru byagiye bigwa twese tukabibona, amabuye akavamo, bagakora agisida amabuye akavamo. Ibyo byose bikaba, byamara kuba MONUSCO ikarebera ikaruca ikarumira. Reka tuvuge ko byari mu nyungu zabo kubera ko bari kwishakira amabuye n'ibiki. Reka dutangire ntitujye muri kiriya gihe cya za CNDP, reka twizire muri kino gihe cya M23, ubwo bongeraga gutangira urugamba 2013 bavuye muri Goma, bayibasohoyemo bagahunga bakajya hanze, bakongera bakaza kubona haracyari guhezwa no kugirirwa nabi kw'abantu bamwe na bamwe b'abakongomani, bakaza kongera gufata icyemezo bakagaruka. Niba mubyibuka, mu ntambara twagiye tubona ziri gukorwa, ziri kuba, twabonye aho umusirikare wambaye uniform y'igihugu iriho idarapo ry'igihugu, umusirikare noneho utari na private, umusirikare w'umwofisiye atwikwa, akamenwaho esanse, bakamushyiraho amapine, bakamwotsa mu mujyi i Goma rwagati. Nta mupolisi, nta musirikare watabaye, yewe n'inzego z'ibanze ashwi. Abaturage ahubwo barazengurutse, baragose, aho umuntu ari gushyira bamushyiritseho, bamutera amabuye, baramunegetsika, bamwambika ipine, bamenyeho peteroli, bamutwikisha ipine. Mes chers amis, UN yararebaga uriya mujyi wa Bukavu, wa Goma, MONUSCO nimwe ifite ibirindiro, ifite icyicaro, ntabwo twese twumva bavuga, nta nubwo utwo tunama twese twumva bagira ute, baduteranya. Ibyo byarabaga iminembwe, babaga bari gusambanya abagore, kugenda bakarasa inka z'abanyamurenge, bari gukora amabi menshi, basambanya abagore n'abana, bafata n'abana b'abakobwa ku ngufu, barangiza bakanabica. Ibyo byose ntabwo twigeze tubona UN ivuga. Twigeze tubona n'abo Babirigi uyu munsi bari kwataka u Rwanda, abo Badage, abo Bongereza, abo Bafaransa, ntitwigeze tubona bagira ute, bavuga. Twabonye kandi abakongomani batwika umukongomani, wongereho w'umusirikare w'umwofisiye ku mugaragaro, ku muhanda, abandi bamuzengurutse, igisirikare gihari, gutwika umuntu bakamutwika ari ofisiye. Twigeze twumva itangazo rya gisirikare byibuze ryamagana ibyo bikorwa, ntitwigeze tubona itangazo rya leta ryamagana ibyo bikorwa, ntitwigeze twumva itangazo rya ziriya communauté internationale zivuga ko ziharanira uburenganzira bwa muntu, za Human Rights Watch, ntabwo twigeze tuzumva. Ubu yaratwitswe. Dukomeze. Twabonye abakongomani botsa
batwitse umukongomani mugenzi wabo bakamurya. Ibi byabaye ku manywa y'ihangu nabyo, ntabwo twigeze tubona ibyo bihugu byose uyu munsi biri kwataka u Rwanda, ngo u Rwanda ruviyora amategeko mpuzamahanga, u Rwanda ruri gutera inkunga M23, ntabwo ibyo bihugu twigeze twumva bigira icyo bitangaza. Memu na Congo nta kintu yavuze, aho twabonye umuntu arya undi. Ibyo bintu birahari, fagite zirahari, hari videwo umuntu aba adashobora gupabulishinga, ariko nawe uri kureba aka kanya iyi videwo, nawe uri kureba aka kanya wabashije kubana natwe kuri uno muyoboro wa Hope of Africa TV, African Big Mind, nawe ubwawe izo videwo ntabwo muri izo videwo mvuze, niba utaranazibonye zombi ntabuze mwimubona ko zarazengurutse ku ma social media. Ibyo ngibyo nabyo ntabwo bagize ute, ntabwo bigeze baterana, nta nama yabaye. Izo za UN nta nama yabaye, izo za Security Council nta nama yabaye, izo za Union Européenne nta nama yabaye, izo za iyo miryango yose, izo za Amerika nta tangazo zigeze zitanga, ubwo Bufaransa, ubwo Bubiligi nta tangazo bigeze bagira ute batanga, bivuga ngo bari bashyigikiye ibyo biri kuba. Kuko ndagira ngo mbabwire, kuba M23 yabohora iyi Afurika y'Iburengerazuba, y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba, ikagenda ndetse ikabohora na Afurika y'Amajyepfo y'Iburengerazuba, ntabwo biri buze gushimisha abera cyangwa abazungu, bitewe n'uko inyungu zabo ziraza kuba nkeya. Kuko nk'uko nabiberetse, MONUSCO ziri hariya, ntabwo ziri hariya kubera ko zishaka kurinda umutekano w'abaturage, nazo ubwazo zagiye zikora ibikorwa mpuzamahanga. Twabonye abasirikare ba MONUSCO bashinjwa violence, twabonye bafatiwe mu cyuho bari kuviyora abagore n'abana, twabonye abasirikare ba MONUSCO bakorana n'umutwe w'inyeshyamba, umutwe w'iterabwoba pana w'inyeshyamba FDLR, twabonye abasirikare bajyana ku rugamba n'abacanshuro, kandi dufite itegeko mpuzamahanga ryashyizweho ryo kubuza ibihugu bya Afurika gukoresha abacanshuro, bikanagaragaza n'ibihano icyo gihugu cyakoraga gikoreshwa abacanshuro gikwiye gufatirwa. Ariko uyu munsi wakibaza, Kayitamba arazenguruka Uburayi, amaze iminsi azenguruka Uburayi, azenguruka Amerika, azenguruka hehe, avuga ngo u Rwanda nimufatire ibihano, u Rwanda nimufatire ibihano, u Rwanda nimufatire ibihano. Nta n'umwe uramubaza ati ku kimwe mwakoresheje abacanshuro. Ibyo babireba, barabirebereye, bari kubihisha, bagatangira ngo u Rwanda nirwo rwabaye ikibazo. Iyo bahannye umuntu nk'uyu, bamufatiye ibyemezo, kumuhana byo nta kintu, ntabwo bamuhana, kuko ari proud yo kuba umunyarwanda, kandi ari proud yo kuba mu Rwanda, ntabwo ari umuntu wifuje gusiga igihugu yarwaniye akakibohora. Ariko iyo bavuze ibihano ku muntu nk'uyu, tureba izo evenema, tuve kuri uwo watwitswe bakamurya, tujye kuwo batemye umutwe bakawugendana, umuturage akajya awugendana avuga ngo arashimira ubutegetsi bwa Tshisekedi bubaho uburenganzira bwo gukora ibikorwa nk'ibyo yari yakoze. Bivuga ngo bari autorize par guverinoma, ko batari autorize ntabwo umuntu yakwirirwa agendana umutwe w'umuntu. Hano Goma, umuntu uhazi arahazi, ntabwo ushobora kukosinga, niyo wanava Goma ukagenda ruguru, uzamuka ruguru za Kituku werekera hejuru, iyo ngiyo za hehe
muri ibyo biturage nta hantu ushobora kugenda ngo ugende ibirometero bitatu utari wahura na bezi ya gisirikare, ntabwo bibaho. Ukibaza umuntu yishe umuntu amukasa umutwe, akirirwa awugendana isi yose, ibyo bintu birahari, amafoto arahari, amavidewo arahari, aho atambutse bakamukamera agatambuka ku basirikare awufite nta kibazo, agatambuka ku bapolisi awufite nta kibazo. The same n'ibiri kuba uyu munsi Kinshasa, barafata umuntu ngo nuko ari kuvuga igiswahili ngo ubwo ni umunyarwanda, bagakubita imihini, bagateragura amabuye, akagenda akururwa mu muhanda, umupolisi amukurura mu muhanda nk'ukurura umufuka urimo umwanda. Harya ubwo amahanga, iyo miryango mpuzamahanga, izo za UN, izo za Security Council, izo za Union Européenne ntabwo ziba zibireba? Ukongera ukibaza ukavuga ngo niba twarabonye inka z'abanyamurenge ziraswa, tukabona inzu zabo zitwikwa, tukabona abakongomani bari gukorerwa iyicwarubozo, yewe uyu munsi hari n'abandi bakiri gupfa, aka kanya habayeho kuba hatari ikintu kijyanywe no kuba hari abantu bari gushaka inyungu abo bera, ariyo mpamvu kugeza umunsi turi kubona abakongomani bari gupfa, bari kwigirwa ibitambo. N'uyu munsi ibi bihano by'impfu biri gukatirwa, biri gutangwa na Kongo, nimujya kureba murasanga aba bantu ni abari kwigirwa ibitambo. Ni ukuvuga ngo dufite igice cy'abantu bari gufatwa ngo ni abasirikare bacitse urugamba, barangiza bagashyirwa hariya bakicwa. Ariko se ubundi bacitse urugamba gute? Barucitse se ubundi bari kurwanira iki? So dufite ibyo bintu byose byabaye kandi biba mu gihe gikurikiranye. Ntago inama ziri guterana uyu munsi zigeze ziterana, ntago inama ziri guterana uyu munsi zigeze zibaho kugira ngo zivuge ku bintu nk'ibi ngibi biri gukorwa kandi biri gutwara ikiremwa muntu. None uyu munsi kuko M23 yamaze kubohora Nord Kivu na Sud Kivu, ubwo bibaye ikibazo kubera ko inyungu z'abazungu zirabuze. Ubwo inyungu z'abazungu niba zibuze rero, bagomba gushaka uburyo zongera zikaboneka. Kuboneka nuko impunzi z'abakongomani zidashobora guhunguka ngo zisubire iwabo. Nizisubira iwabo zigatura, abazungu barahomba. Kuba hariho impunzi z'abakongomani zingana gutya, izi ziri mu Rwanda zisaga ibihumbi n'ibihumbi, iziri muri Kenya, iziri i Burundi ziri gufatwa nabi, iziri muri Tanzania nazo ni akababaro ku banyafurika bari kuba mu buzima bubi. Ugasanga umuntu avukiye mu nkambi, agize imyaka 30, ararongoye cyangwa ararongowe, akibarizwa mu nkambi, abwirwa ko igihugu cye ari Kongo. Kuri abo bazirimo, kuri twebwe abanyafurika dufite icyo bita panafricanism, ni akababaro n'agahinda. Ariko ku bazungu ni inyungu, kuko bazahora, kuko nibyo nyakubahwa Brigadier General James Kabarebe yavuze. Ntabwo bagakwiye kuba bamufatira ibihano, ahubwo bo bagakwiye kuba babifatirwa, kuko ntabwo nibaza niba hano muri Afurika nta ruganda nzi tugira rukora imbunda,
wasobanura ko ziriya mbunda zihabwa ziriya nyeshyamba ziva he? So niba harabayeho ibikorwa birenze kimwe byibasira inyokomuntu kandi bikaba ku mugaragaro, abo bayobozi bayobora izo za UN bagaceceka, Amerika igaceceka, Uburayi bugaceceka, bose bagaceceka. Kuki uyu munsi bumvishije ko M23 ifite ibyo bice, kuki aribwo bahise ko batera hejuru ngo bihano ngo bihano? Ntitwakabaye kuba twumva yuko ngo nyakubahwa Rtd James Kabarebe, Rtd General James Kabarebe, nyakubahwa Lawrence Kanyuka, ntabwo twakabaye twumva bavuga ngo abo bantu bafatiwe ibihano. Kuko kubafatira ibihano, ntabwo sinibaza niba twebwe tudashobora kuba tureba abanyafurika, sinzi impamvu tutabasha kureba muri rya jisho rigari ryo kureba icyerekezo abantu bari kutujyanamo. Ubundi ukwiye kwibaza why kubera iki ibihugu by'amahanga, ibihugu by'abera bitatwifuriza amahoro? Kubera iki aho babonye hari amahoro bahashakira ibyaha ku ngufu, kugira ngo uwazanye amahoro bongere bahateze umwiryane? Niba ushaka kumenya yuko ibi mvuga ari ukuri, injira Goma ubaze umuturage waho mbere y'uko M23 yifata, ni nyuma y'uko M23 yifata. Ubaze ngo aho afite amahoro ni aho agenda yisanzuye ni uriya mujyi wakoraga kugeza saa mbiri, saa moya kwanza, saa mbiri ko bagaruka gufunga n'abari mu kabari, ubwo mwabaga muri buraremo. Bukavu yigeremo ubaze amakuru, urasanga umuturage wakubwira ati ubu ngubu nibwo ndi gutambuka nkatambuka ku musirikare ku mupaka cyangwa ahandi hose nkumva ko namusuhuza. Mbere ntibyabagaho. Inkuru turazifite bavuga ati ni ibisambo. Ahubwo igisirikare cya FARDC nizo zakabaye inyeshyamba. Ati abangaba bo ubwabo abaturage baratubwiye narindiyo kuri tele, twajya tuvuga ngo umutwe w'inyeshyamba za AFC M23, barambwira ati kaka M23 hakuwake baterorisme. M23 ni wagenshi wa wananchi. M23 c'est les armes du peuple. Iyo umuturage akubwiye ngo aba bantu uri kwita inyeshyamba, wikongera kubita inyeshyamba, kuko M23 ni igiturage, ni igisirikare cy'abenegihugu, les armes du peuple. Biba bisobanuye ikintu kinini. Mesheres amis, ntago mbivuga mbihimbye nk'abantu mwe, ntago naje hano kuremekanya ibintu. Video murebe ku mavideo nashyizeho, murebe ku mavideo na postinze, muri video nakoze ibanza ndi kuri la place de l'independance, wumve ibyo abaturage basaba. Barasaba aya mahoro mutuzaniye murusheho kuyagira menshi. Ikindi gikomeye nabonye gikomeye muri Goma ni ugushakira urubyiruko ruhara akazi. Mwana akubwira ati ngiye mfite lisansi, maze imyaka 15, mfite bachelor's degree, sindabona akazi. Ariko hano mu biro bya guverineri hakoragamo abantu batize.
ariko kubera ko bavuka mu ngo z'ababyeyi, mu ngo z'imbyeyi, kubera ko bavuka muri bene wabo bize bafite akazi gakomeye aho mu biro bya guverineri bagahabwamo akazi. Hati waza gusaba akazi bakabanza kugusaba kukubaza niba uri umukasaya cyangwa niba uturutse Kinshasa. Wajya kureba ugasanga izo kasayi ni karitsiye nyine, bari kuvuga amakaritsiye tu avukamwo abantu bakomeye bari aho ngaho za Kinshasa. Nicyo kintu abaturage basaba bati nibadushakire uburyo badushakira imirimo dukore, kuko amahoro bayaduhaye ni abacunguzi. None ikirenze kuba umuturage yishimiye uburyo ayobowe, wowe from nowhere, aba bantu batazi aho biva n'aho bijya, aba bari gutangaza amakuru batari bakandagira no ku kibuga kiri kuburaho ibyo bari kuvuga, ariko akaza agatangaza M23 ni gufata ku ngufu, M23 mesherazani, mubeshya ikindi, nta musirikare wa M23 wakora viole. Si ukuvuga ngo ngize ute ngo ncite, ndabivuze kubera yuko maze icyumweru ngenda hariya i Bukavu, nkurikije disipurine nababonyeho n'uburyo bayobowemo, nta musirikare wa M23 watinya gukora viole, ntawe. Twigarukire wowe ukurikiranye ikiganiro kuri Hope of Africa TV, reka nkubaze, ese dukurikije ibyo twumvishije tunyuzemo byagiye biba, iyi miryango mpuzamahanga ikaceceka, ibyo tukareba ibyakozwe na RCD na DRC, imiryango mpuzamahanga ikarebera bigahita, aka kanya wowe umbwije ukuri, urabona Kongo nyakubahwa Retired General James Kabarebe niwe wari ukwiye guhanwa, cyangwa ni izi za UN n'ibyo bihugu bikwiye kuba bihana? Ntekereza yuko twese dufite amaso, ntabwo uyu munsi ababera bashobora kutubeshya, ariko ntabwo nanone Afurika twazemera kubona wabaye umugabane umeze nk'aho washyizwe ku isoko, uri kugurishwa kubera gukangishwa, turagushyiriraho ibihano. So reka dushimire abayobozi, abaperezida ba Afurika bagaragaza kwimana Afurika, bakayiha ubudahangarwa, berekana ko itagikwiye kuba ari umugabane ukangishwa inkunga. Icyo ni kimwe. Ikindi, reka nshimire nyakubahwa Retired General James Kabarebe wafashe umwanya, njyewe nirinze kwinjira muri details, ibyo yavuze mu kiganiro ari gusobanura, ari kuvuga kuri ibi bintu byo gufatirwa ibihano ni byinshi, ariko njye navuze ku kintu kimwe kijyanye no kuba yavuze ngo ntabwo ari twe twakwiye kuba dufatirwa ibihano ahubwo byakakwiye kuba bifatirwa bariya bagabo muri ya miryango y'abibumbye, kandi bigaragara yuko uko niko kuri. So ngira ngo tubonye impamvu igaragara kandi inafatika yakabaye ituma aba bantu bafata ibihano, cyangwa ibihano byo gufatirwa igihugu bitagakwiye kuba bifatirwa igihugu DRC, batari bafatirwa ibihano, za UN ubwazo zitari zafatirwa ibihano, kuko bose ni abantu bagiyemo babigiramo uruhare ndetse n'abafatanyabikorwa. Ndabashimiye mwese twabanye, ndabashimiye kubana nanjye muri iki kiganiro. Ibiganiro byacu nakagaruka
kandi nkomeje kubanezererwa uburyo mukomeje kubana nanjye. Imana ikomeze kubaha umugisha.